Se kuki turi kuvuga nutandeba cyangwa utareba abadukurikira. Akenshi na kenshi iyo umuntu ari yo ntagakunda guza n'abantu maso, nge sinyagunda guza n'abantu maso. No mu nshingano nagiye ndahirira ntago babyemeye kugira mbuze n'umuntu amaso. Bita numva muri ngiyewe bundi bingarutsemo kumva naka kanya nahita nsubira kuzima. Kunywa ya maraso mba numva nyashaka cyane. Bazanya mara igihe nyama zo kwisizina nira. Karya inyama zishirira nyinde hano kwisinda inyama zishirira ariko nabandi kuzima iwacu ngatangira nkarya za nyama mbisi gusa bwa bwonga akaba ari bwo njya kanywesha ya maraso ngumva rongiye kugira imbaraga kongera nkagaruka hano ku isi. Iyo ngeze hano ku isi rero babandi nibwo mpagaranye n'umuntu ukabona mutwaye ubwonko ukabona ari gusinzira ukabona yagiye ugasanga ejo no mu bintu byo mu bitaro no mu nsengero akenshi abantu b'ikuzimu niho baba ari twatwaje cyane. Ni ukuvuga ngo hari abantu bari mu nsengero baba bazamutse rwose bari kurwanya kwa kundi bategesa. Nawe ujya ujya mu rusengero? Basenga Imana mu rusengero kenshi sinyankunda kujyayo ariko bibaye ngombwa naho njyayo. Kuki uvuga Imana cyane kandi utayemera waragiye kuzima warahisemo kujya aho ngaho nyine kwa Seki? Kuvuga Imana ni ukugira abanyibonemo ibintu nakoraga byatumaga ntandukane nabo. Ni ukuvuga ngo hari abantu bakoresha ijambo ry'Imana bafite umugambi wo kwiba abantu babajyana ikuzimu. Umva najya nshaka mitsingi yanditseho. Mitsingi yanditseho nayibuzaga n'amaraso. Mitsingi yanditseho niyo mashaka. Iyo nyibuze ya maraso yanjye bari kugenda mvamo ku buryo mpita ndisubira ikuzimu bakampamagara ngahita nshaka kurahira za ndahiro ngasubirayo. Unywa mitsingi yanditseho gusa? Mitsingi yanditseho gusa niyo nywa nayo kondisiyo yanjye. N'abantu benshi bagiye banyaka amafaranga bamwe bakayabona bakubaka ama etaje abandi bakayabura kuko bagiye bica kondisiyo nyaboneka ntabwo ndi kuza kubavuga. Nta kintu ndi kubavugaho ariko wowe wiyizi nyaboneka umbabarire nawe najyanye nabo nagiye njyana biyizi n'abubatse amazu n'abafite amamodoka bagezeyo nyaboneka mutabona kino kiganiro nta kintu mbavugaho yewe na babandi bari bafite gahunda yo gukomeza kujyayo ntabwo mbahagaritse nyaboneka batavuga ati ndahemutse. Ni ubuhamya bwanjye ndi kuvuga kuko imbaraga zigenda zishyiramo buri gihe. Hanyuma abo batanga abo mu miryango yabo kugira ngo bagire ubutunzi bo wabavugaho icyo munahura mbwe. Ok, umuntu kumutanga biba byoroshye cyane mu miryango kwa Nyogusenge cyane cyane bakunda kwa Nyogusenge. Ni ukubabwira ngo twe icyo tubamenyesha ni ukwigengesera, ni ukwirinda, ni ukwitwararika, urumva ni ukugira amakenga nk'ay'inuma. Kuko abantu benshi mugendana nabo ni abazimu, abantu benshi mugendana nabo banywa amaraso, barya ubwonko. Noneho nkasigaye nibaza uyu mugabo wigamba ibi bintu leta ikaba itamuzi. Mana dutabare, mana ngwino utwegere imbere yacu, mana utariho ntabwo twabaho, mana turaguhumbya amasaha, mana reba bari kwitaba Imana ni ukutumvira izina ry'Imana ryawe. Mwami turakwegereye, mwami tuvuga tugupfukamye imbere, mwami reba bari hirya no hino, reba abana batoya, reba abantu bakuru, reba mama, reba papa, bose ubafashe bakomeze kugenda n'izina rya Yesu, barinde ubagirire neza. Mana dutabare, nubarengere, nubakize, nubagenderere, nubakize, ikiganza gikiza kibane no mu izina rya Yesu. Tawile ba 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ukumva haba hari inkoko z'inyarwanda, urukumva izi nkoko, izi nkoko ni umugisha. Yego, ni umugisha wabonye. Izi zose ni inyarwanda baje kuntura, izi nkoko ni umugisha wabyumvishe. Izi zose ni izanjye ngwino hano, urabona ko izi nkoko ni izanjye, ni zo nzane, si izanjye? Eh, ni izawe. Urabona ko afite n'icyuma, uri kubyumva? Wowe amaraso yose ujye ureba ikintu yashyiramo, ndajya nkubwira uko bigenda. Niyo amaraso ujye umbwira ujye ukunda kunywa. Aya maraso abaryoshye ni yenyine, uri kubona zino zose? Zose ndakora kuzibona. Harimo inzima, harimo iyo bara, zirahari nyinshi cyane. Ubu n'ubu nani uri kunywa? Nanone ndavaga ngo ngira ngo nasukamo gusigamo. Ubu wagiye ngo nyakubeshye ngo sinya nyashyiramo. Bagiye bakora amaraso atana atabaye murega. Harabura iki? Va
bakunze bihumure TV mwaramutse gitondo cyiza aho muherereye mugisha imana ukomeze kuba kuri mwe nabanyu aho muri nge ndikuzo Emmy nzindutse ndi kumwe na Bobo. Bobo waramutse neza? Waramutse. Isabato nziza? Amaso muneza. Maranata nibyo. Yesu araza vuba. Sha uzaje kubyiga mwana maze kize anyine bizo cyo buzayemaze ariko ntaza abadivantiste bafunzera zose zuzuje ibyangombwa oya hazo bajye bafunga ariko kenshi ni mu byaro ejo nabonye guverineri w'intara y'amajyepfo atangaje ko amaze gufunga 560 sigara nibaza ariko ubundi zinsengero ziba zubatse andase kumuntu byabyuka ariza nabonye zikorotirije amabati none nabonye bashinze tante no waje atise ko mudusaba kubaka pave nta muturage wacu n'umugira imodoka ako basi birindi vumbi birindi vumbi aho baca nibihari arakano Scovia yavuze banyamakuru mu ndutera amabuye ariko tuba tuvuga tuba twibaza amugano gasanga pastor afite Range Rover ko nta rusengerage arakodesha mu mabati cyangwa mu maheme akafite Range Rover kandi ngo ni imana amuhagurukije kandi buri cyumweru baratura. Okay cyazo nzanye mu nkuru itanzanye by'amadini tuzaba tubigarukamo umunsi wejo hari urugo bafunze burundu nta no kurugarukaho eka tuzabigaruke mu nkuru z'ejo yakubizana nyene mu nkuri Tanzania waramutse se naramutse naramutse se nyene tuza n'utabyemera se naramutse pe shuti muhabwe umugisha n'Imana mwe mudukurikira bakoze subscribe mwarakoze cyane nawe utarayikora uyikore kugira ngo tubare muri ibiganiro urumwe natwe wamaze kwiyandikisha hanyuma rero ibirenze ibyo ndashimira abantu bose badukurikira hanyuma bakundi ibiganiro byacu bagakanda like ibirenze ibyo bagasangiza abandi sinzo ngati nuko nta nimero yanyu ngira nanga mwarabonye narabahaye link ati ndasangiza koko ti da sharing mane gwo mugisha amoraza abuze umukarabye ushatse kuvuga hari uburi incuti se eh ha uburi incuti uko wabuse kumeze kose eh ubwo natwe dufite incuti nibyo mwembe izi incuti zacu ziri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abari muri Australia abari muri Asia ndetse no ku mugabane w'Uburayi abari hano muri Afrika mwese tubasaba umugisha w'Imana hanyuma kwihumure TV rero twarahumurijwe natwe turahumuriza abandi tugatse mu gace k'amakuru yacu ibivugwa muri gospel hirya no hino mbibutse ko tugira ubuhamya twakira abatanga ubuhamya niba nawe ufite ubuhamya uze kutwandikira kuri 0788 34 71 97 cyangwa se niba hari amakuru ugiye kudusangiza yaho ngaho iwanyu utwandikire ariko nanone ushobora kudutera inkunga wa turi hafi kujya kutangira mu matayare baza ba Kristo mu bo mu giturage cyangwa mu hirya no hindu ko bifasha byo zabishobora mfite gahunda yuko tugiye gutangira kujya kuri tero katwara mikorofone nkatwara kamera cyane nkagukamera ugatangira kuvugana n'abaturage makuru y'ahara muri karitsi uriteguye haramutse arushaka kudushigikira cyangwa kudutera inkunga kugira ngo ibyo bigerweho nta modoka tugira ariko urabizi ko nugutega igare tuzatuneze ako kyo bisa kose tuzabikora tu rega bisaba kwiyameza no gusara no gushishikara icya kabiri nge nkunda ikintu kiki iyo kugeze ku kintu wagiriye wabiriye icyuya ugiselebrira neza Ubundi kitakuvunye mane ntago uru bizatuvuna ariko tubigereho kandi rwose vubanga rwose turajyayo n'imodoka zizaza n'izitari nyinshi cyane. Okay hago umugisha rero Bobo hanyuma tugira gahunda yo gusenga hano ku Ihumure TV saa sita z'ijoro tsana saa 11 za mu gitondo uri kuvuga buhoro ariko ntago uri kunyumbaza bigize mikoro hejuru gato aho ngaho voila ikonyumva none ahaha hey
Yes, hanyuma saa 11 za mu gitondo dufite niba turi. Na saa 6 z'ijoro dufite isengesho. Ntuze gucikwa rero ukirikeho aho kuri humure uraza kubona isengesho. Usengane natwe cyangwa urisangize ishuti zacu kugira ngo nabo baze gusenga. Arabari kwa muganga dise araba bihebye atugiye isengesho ryihumure. Hanyuma negereza ko aha nabari bari muri gereza hari mu kazi ayo masaha gereza se barari ukuntu badukurikira iyi muri gereza bashobora kuba badukurikira gute neze bafite ama smartphone oya ago byemewe ata matusha ari matusha nese ahantu tajyana iranga muntu ujyana yo telefone iyo gufunze ntaranga muntu ujyana bisigaye nta kintu na kimwe winjiza muri gereza n'amafaranga ari amafaranga ntago yinjiza okay sindajya ibyo ntabyo nzi hanyuma rero sinzanajyayo reka nkubwire rero ko bobo gereza ntagari yihimbwa mwana ni abantu babagabo ari yubakiwe abagabo hanyuma icyo nashaka kukubwira nuko uyu munsi turi buze kujya mu makuru bisa naho akanganye cyangwa se ateye ubwoba twinjize mu gace k'amakuru yuko twababuriye mukanga kumva ariko benshi bagiye gukomeza gupfata twa muhara tuburiye twanga kumva benshi bagiye gukomeza gupfa bagiye kwicwa n'iki amakuru arambuye rero ntekereza ko uyu mwanya iyo tuwugezemo rimwe na rimwe hari ubwo tuvuga ngo reka twamamariza abantu bacu tukamamariza abantu badukurikiye niba ufite ibikoresho birwaye byo mu rugo mafirigo makonjerateur televiziyo microonde cuisiniyeri ndetse na mudasobwa computer laptop cyangwa desktop ibyo bikoresho turabikora neza cyane ariko uramutse no ukeneye no kugura kimwe muri ibyo bikoresho kiri okazio cyangwa se gishyashya waduhamagara kuri 0788 60 50 44 noneho tukaguha umutekinisiye w'umwizerwa akazi wawe akagukorera ku izineri yawe cyangwa se akagukorera televiziyo cyangwa se firigo hanyuma rero hari do video hari aka video cyangwa utu video turenga kamwe dutatu mubonye tw'umugabo uri gukora ibintu bisa naho ari ubwiyahuzi ariko nanone bikaba iterabwoba ariko nanone bikaba guhahamura abantu ariko nanone bikaba guteguza abantu ngo birinde bigengesere sinzi ukundi bubyite urabona hariho ahanywa amaraso ayavanga n'iriya nzoga barimo aranywa ni ibintu byakozwe bareba bibwira ko ari ayo ngayo ko bihagije nta kindi kibyihishe inyuma ubonya kandi yigize marayika w'umucyo arimo arasenga ariko kugira ngo mbereke ko bya bintu tubabwira tuba dukwiriye kubigenzura ucunge urebe aravuga ngo mana yacu gusa wamenya ari iyihe mana ariko ntabwo dukeneye kumenya ngo yaba ari iyihe mana kandi muri videwo yatangaje ko yibera ikuzimu ahubwo icyo nge natunguwe nacyo ntabwo turagera kuri iriya videwo genda cyari kuri izi za mbere yaje ubwe yarabyisobanuriye ati ngewe nageze ku isi mfite imyaka ibiri wumve ntabwo yavutse nk'abandi avuye heze havuga ngewe singira data singira mama ndi impano y'imana ibyoze nabyo leta y'u rwanda kuyizi nawe genda tubure amafaranga kuri ya turebe kurara mu baturage kandi hari benshi yayabye yahaye ako se ngenda ashaka kuzavugana n'umuntu umwe yayahaye niba hari uwo uzamutumira kuko amafaranga araba haba akaza ari amafaranga bakajya muri supermarket bagahaha hari umwana wo kuri great kandi nabibajije nayo ndiye ndamuzana kuri great hari ahandi tujya tujya ndamubaza nti yari yakorera hano atarahakorera cyane amafaranga asara yatubura ati
bakaba yikorera amahonga none se murayakiriyo bayayo bayagize yo ba bayagize ngo se saba ari mazima oya navuga nti rero ubu tuvugana nemeje kuzaya ngenda navunjishije ntago bazangarurira kwereye nababwirwa babwirwa n'icyavuye hanyuma uvunjishe uzi yaravuye oya ibyo bari none se ayuvunjisha yo none twigende natwe twihere induduhaze ura nabaho mane ni gicupuri nampaye kayaba ni prank na prank da ako se ibyo bintu ura byemera none se aha abantu amafaranga abantu bakabakirira abo bakora kuri giti se abakozi se bahembwe ijana ntagarega amenya tayahari buri wese Nanyaha yahuwemeye kondisiyo. Kondisiyo zo kumukurikira se? Ariko ameze nka pasteri nawe. Ko yita mpano y'Imana ni umuprofete, ni umupasteri wabwiriza abandi. Wakora ibitangaza gusa. Ariko abantu duhumuke. Iyo tubonye umuntu uje kuriya bamuganara aje twese twahuruye. None mwabonye aka video arimo arisabira arimo arivugira yaba aka video natekereza ko atari henshi mbonye avuze ngo yumva imbaraga zishize ngo agasubirayo iyo maranye umwanya n'abantu imbaraga zimushiramo yataranywa amaraso mu kwisi arya inyama zokeje guzishiririye ikuzimuze arya imbisi z'abantu ngo n'ubwonko kuko ari aka video kariho ngo arya n'ubwonko bw'abantu bandeze abutwara mu buryo ntiyabyisobanuye iyo muri kumwe araba yabujyanye kandi urebe gisekeje n'ikibabaje ahubwo gitangaje akorera ahantu habiri hehe ne mu bitaro no mu nsengero mu bitaro no mu nsengero insengero zo bazifunze tsoke bagize neza mu bitaro se hajye ntagari zose izasigaye ni misigiti na ADPR zimwe na zimwe ntagari zose pe hanyuma ajya mu rusengero yagera mu rusengero bikagenda ahurubika abantu nyine akabatwara ubwenge ngo kabana batangiye gusinzira iyo mwicaye iruhande we ajya mu rusengero oka yavuze ngo ni byanshi bajya mu rusengero ameze nkawe bagiye kunestraliza cyangwa bagiye kuzimya impano none se niba uyu muntu ari umuzimu aza mu imaje y'umuntu ugaragara kubera icyo agaragara ese abazimu siko bakora tandukanye abazimu n'amadayimoni baratandukanye umuzimu ushobora kwihindura umuntu umuzimu ni umwuka ukorera mu muntu umudayimoni nyine we ntagagaragara nta nubwo bura nta mudayimoni ugeza ku isi muvandi hano rero sinzi icyo turi ariko umuzimu kuko numva byancanze ngewe umuzimu nyine azira muri nge ukabona ari ngewe ariko atari nge ari ikindi kintu kigukorera okay aza yambaye isura yawe reka tubigire clear umuzimu ni imyuka y'abapfuye nshobora gupfa nkapfira hano mu Rwanda umuzimu wanjye kubera ko ningaruka mu Rwanda banzi isura yanjye umuzimu wanjye akakorera nko muri Amerika mu isura yawe isura yanjye abo turi iyo ngiyo turi kumwe iyo kure bakaba bazi ko babana n'umuntu kumbe utariwe kumbe ntariwe udashobora kugaruka mu Rwanda ariko ndetse mu Rwanda n'impaza ndaza nambaye indi sura itari yawe kuko baze kwapfuye ndetse abantu bagihinga bose twirwa duhura ntiwasanga ari abapfuwa mwana afunze igeze kubisobanura basa n'abamutera amabuye ubundi nta muntu upfa ngo ahere kuko iyo upfuye mu gihe isi itararangira umwuka w'umuntu uhora uzerera bitewe ariko n'uburyo naho upfiriye n'ibiganza upfiriyemo
rero bari abantu bitwa ngo barimbuka cyangwa babapfuye babose aka kandi kubyinjiramo cyane simbisobanukiwe neza mu buryo bwuzuye ariko icyo maje gusobanukirwa ubwo cyane tuzashaka impuguke mu bijyanye n'isi y'umwuka dusobanurire neza ariko umuzimu atandukanye n'umudayimoni nyine babyumve gutyo umuzimu nyine akuna umwuka ukorera mu muntu ako imizimu ni imyuka y'abapfuye ninde uzubuhamya bw'uyu ari uyu witwa mpano y'Imana eh abadayimoni noneho ni ba bamarayika ni cyagice shitani yavanye mu ijuru bamanukanye uyu mugabo ngo witwa mpano y'Imana niba ariko yita niba ariko yitwa simbizi ariko icyo nshaka kubaza hano ni kimwe nta muntu numwe uzi amavuko n'amavuye yisanze kuri platform za YouTube kuko hazwi ni kuri YouTube ahandi hantu hazwi twibaze na YouTube ya mwakiriye bwa mbere ni iyihe asha yakirewe na nyinshi ntiwa mana ura mugabo ntiwapa kumenya uburetse umva ko ntohoza amakuru sha ntuntuma amakuru kuri yasinzajya waba ugiye kumara yigize ko yanigiye muzahura akagutwara ubwenge bize kurura ntahura nawe twahurira he twahurizwa n'iki nose avuga ko gahunda ye yamuzanye Kigali ari iyi gahunda ye yamuzanye Kigali ni iyi ari bitangaza nta nubwo nta wamenye papasi iwe n'icyagambiriye nta mupasi n'umwe bakorana se ngo tubimenye tumenye uko tubitangira kubyitwaramo Pastor Claude abana Pastor Claude barasi bakorana se ntibanakoranye ibiganiro ntiyamuhaye n'amafaranga ako nta nimero zo mufugo ufite mu mamagara umubaze nimba uko yabayabona we cyangwa mu mamagari cyababarira Na bitanga igize bifashije batukurikira. Oya, nimufitemo za pasta kwa baba rumuhamagara mu kiganiro. Reka nkubwire nta bimamagaye. Banzo nyuve bitonze. Ko dese ndamuhamagara byunguri cy'abadukurikiye. Ngiye banzo wasaga n'uri kuguhamagara buri kandi aratabaza. Yahamagaye. Umva umuntu ushaka kukubwira muvandi. Kandi cyumvikana. Impamvu yo gukora iyi video cyangwa iki kiganiro no kugyanga abadukurikiye. Babe maso. Ibyo tujye tubabwira buri munsi. Uyu mugabo atanga amafaranga cyangwa nta yatanga n'ibindeba. Uyu mugabo ikintu nabonye kinkanze ni zi video ze zibya akora. Noneho nkasigara nibaza ko nigeze mbona video zimwe na zimwe ari kumwe nabo bakorode n'abandi bantu bahuye nawe. Bo ntago ari abapfungu bagenda. Regananya kwigendera barahuye. Okay. Deka nkwereke rero. Ntago namenye uyu mupasteri bakorana. Sindamenya n'umuntu bakorana n'uwo ari we n'unumva baganira. Kuko ntago ngi twaganira nta nawe twahurira. Sibyo? Ngewe reka mbabwire ikintu gikomeye. Niba uyu muntu yigamba ibi bintu, leta ikaba idafite ubushobozi bwo kumufunga. Iramufukura heza. Arufunga umwuka. Ako nimubeshye Imana. Nese Claude nimuvuze ko bahura. Nene bahura ku bwanjye. Nibu nibaze Claude uyu mugabo abaye. Harya nta mugabo abahe nimero bamuhamagara nta muntu numva ngo bajyaga gufata ngongo ngakabaca mu myanya y'intokera ushobora pase ibyo ni ibyake singenye hari umuntu nyamara numvaga ngo yihindura gukuntu oya ntaga aribyo barabeshye ngongo bajyaga kumufata ngakabagenda inyuma ngo kangakahita yiyambarisha uniforme nabo bagendana oya izo nkuntu kayuzembe izo nkuru bababeshya kera twakuza batubwira ngo ya tubwirango niba tubwira Kadafi niba ari kaguta niba ari Usama Ben Laden sizi umuntu batubwiraga muri abantu batatu wari ufite umugi hasi ngo munsi isi ngo mukuzimu kandi ndo mu Rwanda numvaga bivuga ibyo rero mane ntukabyite iyo bintu ntarabona niba muvuga uyu mugabo ngo bakamubura uyu mugabo icyo mbaza abaturage mudukurikiye banyarwanda kazi muri kunyumva impamvu yo gukora iyi nkuru n'iki kiganiro reka mbigire kiriya mbisobanure ni ukubabwira ngo twe icyo tubamenyesha ni ukwigengesera ni ukwirinda ni ukwitwararika urumva ni ukugira amakenga nk'ayinuma kuko abantu benshi mugendana nabo ni abazimu abantu benshi mugendana nabo banywa amaraso barya ubwonko noneho nkasigaye nibaza uyu mugabo wigamba ibi bintu leta ikabita muzi ngimufate mufunge wigambye kunywa amaraso ya Theo Jean baramufunze byagenze byahereye ntabyo nzi singe nkumenya imanza ngewe undi bimenyera muri libo iyo birenze libo ngo byagiye muri parike byaba penal singe amenye iyo birengera ntaho njya
kuko sinzi kujya kuri kwibariza rero ubuyobozi bwa RIB. Ndakubaza none bobo niba RIB uyu muntu babona iyi video bakamubaza bakamukurikirana bamufunga sibyo, ariko none cyanyuma nimumbwira ko ari umwuka badashobora kumufata ngo bamubone, turasigaye twibaza abantu bakora ibiganiro n'izi video nabo ni imyuka ntibagaragara baba bafite aho bahuriye ubwo baba bafite nyine gukibata nyine gukiri bitaje muri aba bantu nese bakubafite ikihe cya oya navuze ntago navuze ngo ribu sigiye gufata iri kugenza ibyaha na telefone yanyuze iruhande rwawe nibaza aha none suri yabamubuza nyine okay umuntu wigamba kunywa amaraso y'abantu none ahubwo nyine nibaze dusabe ubuyobozi bwa RIB uyu muntu wigamba icyakabiri ese gukoresha amafaranga y'u Rwanda umuntu ayakoresha mu buryo ashaka biremewe cyangwa afite kondisi ibyo byose imbyemera si ngombwa iki none se bro genda ufata amafaranga uyace mutange mugaragaze ko yacu ibyo mvuga ntemera nuko ngo akora amafaranga yakora amafaranga za amafaranga kandi abikora tureba afata ikiba bakagikaba akagitamira yanayakagarukana amafaranga mu muntu ki ba oyafungwa tubibona gutya ku mavideo beneri za amafaranga ari muri situation hano hano urafata ibaga akayicuncumura gutya ayigari kona nta kintu kirimo agashyiramo inoti mwakavamo nk'iyo manota atandukanye ibyo rero ni maji ni maji ni maji amafaranga ntago yakora yabi bicupuri so none kandi bavuga kana bangugenda ngo uvunjisha arangugende yafata urebe none tureke nibyo by'amafaranga twaye umuntu uza gukinira ku kiremwa cy'umuntu ku kiremwa muntu yigamba katunzwe n'inyama n'amaraso n'ubwonko bwabo okay ngira ngo wenda twebwe iyo dutanze ibintu bigurutse amakuru gutya tuba tugira ngo abantu badukurikiye bakurikire ayo makuru ikindi basesengure bumve niba koko bakwiriye kubiha agaciro niba batabiha agaciro bagenda baha amafaranga nta kibazo abatware n'ubundi mwicireho ntacyo mwarimo umaze ku isi n'ubundi ubwo kuko ntago wabeshye se ntacyo bamaze oya ntacyo waba umaze bro sinkubeshye n'izo waba umaze iki umuntu udashobora gutegereza ko ashobora gukora kugira ngo abone amafaranga kandi abonye munyuranye urwe nayo kubera ko yakoze akarindira kuzajya muri abantu bakora ibintu ngo yama imagination ni raka man ibintu ni nago banyarwanda bisobanura man banyarwanda banyarwanda kazi ba Kristo kandi we nyine yavuga ko yavuye mu ijuru acurika abantu ariko se avuga ko avuye abantu mu ijuru ubwo avuze ikuzimu ntabwo mu kuzimu kazo karaka video kasohotse ejo kara hano menya n'ikiganiro yagakoreho kitarasohoka ubwo nagikuzimu uko ntadahuza n'abantu amaso uyu mugabo sinzongera kumukora inkuru kereka nimura n'umuntu urumva yahaye amafaranga oya uzi ubuhamya bwe nawe aya mafaranga we ntawe ariko arazwe ntabwo azwi kandi tumubona kuri kamera kandi wavuga ngo ni ikivejuru yaje afite imyaka ibiri ubwo buhamya bwe bubaye se ngo nzajye kubureba cyamuhaye nka data ku mayutube yose ahantu yakoze ikiganiro arabivuga ase nta munyamakuru warahura nawe baze bakoranye inkuru nabwe korode barakoranye ba Ezekiel barakoranyera ndatekereza pasi ariko ubone ntarajyayo ko pasi numva hari ikiganiro cye gihari aya ntacyo yakoranye n'impano y'imana namanye ko hari aho nabonye cya prodingara ubwo si ku mpanuro abanyamakuru barakoranye barahari ba manibu bakoranye nawe ikiganiro abaha udufaranga nyine nese ubu ntibafite amakamera n'ibikoresho byiza bigezweho kubera udufaranga nyine yagiye abaha ndabizi se ajya ngo agira kondisi y'amafaranga ye ntabyo nzi imana ko ntayo ndabihamya njye narayahawe ko mbibona gutyo twimajine ko uyu mugabo ntawe ubaho katurekera ahubwo se ubundi buriya pasi kumwiba yaba yaranze kuyafatara none yanze kuyafata nabwo uhura n'ibibazo kimenya wakwanga gahunda ntimuserere ntabwo ufiteho misi y'ukayanga ko ufiteho ubushobozi singe murangira aze kubikurikirana rapasi
Ase mwe nshuti yacu ntashobe yaranze kondisiyo. Oya nabyo nzi amakuru ntayo nzi ariko icyo mvuga cyo kimwe bino bintu ribo ibigema. Oya ibintu byo bibafite ndenga kamera. Kuko uruva ribo rigamba kunywa amaraso y'abantu n'ubwo. Too much. Wigambye bya Teogene bavuze ko avuye kuzimu bakamufunga ntago nibazo cy'imariki. Noyo si nibaza igiye agihugu yabarimo. Akazi keza bavandi Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagiye neza nge nari kuzoyemo ndetse na Bobo.